Byoka se. Ah, ha. Byoka yo wigize. Aha. Ehe, niko harya ngo wigize fireman sha? Ngaho isi igaragaza sha kibiriti we. Ya, ngo icyo wigize sha, ngo wigize umuntu urenze. Urenze hehe we wambobo? Uraho urasamye rega n'urutwo wabwanutse, ngo urijeya, ngo urizamajeya. Ngaho se byimba, byimba nkwemeze wa mukaritasi we. Byimba se, byimba nkubaze nkusukure sha. Byimba wa mudage we, byimba ahinga nze nkwereke ayo wigize sha. Ve nkumene itara rikuvayo adage. Mama, uri sérieux? N'abaseriye, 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 ngwino. Urumva ushaka kurwana, Kamuha? Ngurwana? Ahubwo ndashaka kuguhana bikubera isomo. Uhana, uhana iki? Wowe ugahanuka mu maho ugahombana. Uzi ibintu ugiye kugukorera? Ibiki se? Ahubwo se wowe uzi ibyo ngiye kugukorera? Jesus is Lord. Yola yola, uribwe, uribwe! Ibi ni ibikira. Why are you running? Why are you running? Ese buriya ubundi warasaze? Barakuroze ucuruza uhomba ngo amazi yitoro cyangwa wariye isabune iki gicucura? Niko, ibi ni ibiki ukoreye aha ngaha bituma ugenda wiyemera sha, wumva ko nta kintu utavugisha umuntu? Bahora ashaka mo mvuye kwihahira agatsima kanjye, ngiye ugasonga ngakanda. Harimo agatsima, harimo agatsima. Tugende nka kandi ubundi bavuze induru sha. Ngo nguki? Tugende nka kande. Ugaporezanya nande? Ngewe nawe. Iyi ni kire yanjye, ntabwo wari uri mu mubare. Mbese se man byizo ntabwo nkaryaho. Karibwe n'inozi, karibwe n'inzuki, karya amabuye urenzeho umuyaga. Umuyaga nawuriye, ntako ntagize. Ahubwo wowe binkorere ngira icyo tsimba imbere y'imbavu zumwane muhungu uko ugiye. Ab'isi mwabaye mute? Umuntu azajya yihingira muze musarure. Reka nitahanire agatsima kanjye ngasonge, ubundi nkarye neza. Imboga zo zaraye. Ahubwo reka njye kwanga bungura akagaze ka desa. Akagazi ka desa? Amakara ya desa. Amakara ya Pasi ni ikirara yakwica mwana. Pasi ni ikirara. Murekaze, murekaze. Pasi ni ikirara yakwica. Ubundi pasiramo. Wandi wowe wagira. Wandi wowe ngo pasi ni. Umuhungu, yewe yewe, nshobora umusazi ni mwebwe. Cyakoze umusa nari mwegereye kumubwira ukuntu nkwemera kiriya kirezi kitabyumva mwana. Uzi ukuntu urenze mazi, uzi ukuntu uba wateguye, uzi cyangwa noneho uba uhagaze. Ni wowe musore ndaha wambaye ukaberwa, ni wowe ibyana byose byasariye, mbese ntubaho. Reba akadirede uba uhagaze. Pasi nziza yarahindutse. Reba ubusatsi mfite do imbwa rubebe, ariko wowe uratwika ko. Ha, umusa ahubwo kamwereke uramutse umpereje. Kabatarwana. Ukampereza ntumpfumagure iki kintu kiboro, ntukimpfumagure sha. Wallahi do nagenda nkahita nkukaraga akanyama, nkahita nkakuzanira inyama furu 5k, nkahita mbigukorera. Ahubwo kamwereke kangende njyahige nze nyagutema rwose. Wallahi ndahita nyagutama direct si wane, kandi ubu nagezeyo ngewe. Aramwica we, aramwica. Utazigera ukinisha na rimwe kugira umuntu ubwira ibyo wabonye. Ni ukuri, nta muntu nzabwira ibyo nabonye. Ubonye iki? Ntacyo, ntacyo nabonye rwose. Ubonye iki? Ntacyo nabonye. Ubonye iki? Ntacyo. Simo baraganirira. Ubonye iki? Ntacyo, ni ukuri. Ngaca isheni rero. Ni ukuri, murakoze. Shisheni. Mugize neza. Mbese kamuha kuri uvuze ko ugiye kwica umuntu, bigenze bite? Umuntu nakica na pasi yazamo inshuti yanjye y'amagara. Ahubwo wowe yaguhitana. Reka sha, pasi sinamu, reka pasi ntacyo. Ubu se ko nateje induru ku gafu kanjye, uba wumva ndi ikigori? Uri igicucu, uri igicucu, ahubwo wowe uza n'ubwenge ifu irameneka ukaguma wicaye. Wowe uzi ukuri ikigo sha. Uwo musore none numva ufite agarisho, habuka nk'aho ikintu cyo gushakira ubuga n'ubundi twirire n'ubundi abana bashatse. Bakuru nabaye. Wabaye ute se? Ushaka iso so wagiye mu ifu yawe Ibyo rero se wowe sinari kwiyamye ko pasi ari bukureho urwo rutwe, none ubu ngubu ntabwo. Aka ntabwo nareba ko pasi. Ahaha, shima Imana ko atagukuyemo uru rutwe, ubutaha nimuhura nibwo uzabibona. Ikiryango. Ikiryango urabona ko ari Urana wamwica. Ibase yanjye, nibase yanjye, ibase bayihe nkaragaruka. Oya, nta kibazo mfite kuri. Ahaha, muzahura ubutaha. Ibase yayo iranamenetse kare, ameneka inda. Kihomorara. Yego. Umukaritasi ukuntu kigona shaka, uretse gato nkwereke ibintu wankoreye. Ngiye kukwivugana n'ubundi habana abashaka. Hey, ngaho byuka se. We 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 we, byuka se. Ah, ha, byuka yo wigize. Aha. Ehe, niko harya ngo wigize fireman sha? Ngaho se igaragaza sha kibiriti we. Ya, ngo icyo wigize sha, ngo wigize umuntu urenze. Urenze hehe we wambobo? Uraho urasamye n'urutwo wabwanutse, ngo urijeya, ngo urizamajeya. Ngaho se byimba, byimba nkwemeze wa mukaritasi we. Byimba se, byimba nkubaze nkusukure sha. Byimba wa mudage we, byimba ahinga nze nkwereke ayo wigize sha. Ve nkumene itara rikuvayo. Bamuha, uri sérieux? N'abaseriye, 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 ngwino. Urumva ushaka kurwana, Kamuha? Ngurwana? Ahubwo ndashaka kuguhana bikubera isomo. Hano hano icyo gahanuka mu maho gahombana, uzi ibintu ugiye kugukorera? Ibiki se? Ahubwo se wowe uzi ibyo ngiye kugukorera? Kandi ubu nakubita imbwa. Imbwa ninde? Imbwa ninde? Imbwa ni wowe. Yewe, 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 ayi. Kamuha, uranutse. Uri imbwa mbi. Uranutse, uranutse, ukojeje agati mu ntozi. Mana yo mu ijuru. Yeah!